Just ni BTN TV nanone nkuko bisanzwe. Kuri uyu munsi tugiye kuganira n'umuntu nyine tugize amahirwe yo guhura n'umukecuru ukuze ukuntu ariko nawe avuga ko ari umunyempano. Ngafite ubutumwa bwinshi yifuza gutambutsa. Niyo mpamvu tugiye kumuganiriza ubundi tukumva uko biba byifashe. Mama muraho neza. Muraho cyane. Amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Babita bande mwatangira mutwibwira. Mwatangira mutwibwira. Nitwa nde? Serafina Mukanyaramba. Sera? Serafina Mukanyaramba. Serafina. Mukanyaramba. Okay. Ufite nk'imyaka ingahe ko ndabona uri mu kigero cy'umuntu ukuze? Ufite imyaka 80. Imyaka 80. Okay. Ya, hari ukuntu ngo ujye uririmba ufite impano yo kuririmba? Ufite impano yo kuririmba nkaririmbira Paul Kagame. Ndamukunda cyane yaduhaye ifu ya gahonga. Uramukunda cyane. Umaze igihe kingana gute se ufite impano? Inaha. Usanzwe uririmba? Naririmbye natangiye kubyiga aho Kagame aduhereye ifu ya gahunga n'ibishyimbo n'umuceri. Nibwo watangiye kuririmba? Aho natangiye kuririmba kuko aririmba mushimire. Watunyurizaho gatoya. Waturirimba. Nta bindi yabahaye se tari. Yaduhaye ibishyimbo bya gahunga. Ubwo ngiye kuririmba mbese ntangire ndirimbe. Paro Kagame yavuye mu mahanga hare kuramira abanyarwanda amatiku n'urugomo yabijubije inyuma nimureke dutere imbere bana b'u Rwanda yageze mu Rwanda imihanda aravugurura amashuri aravugurura amashanyarazi ku mihanda iyo ugeze mu cyaro urarara mukareba hasigaye ukanezererwa inka yazikwije mu Rwanda uwo mugiraneza nzahoramurata amuratira batamuhuzi yajijuye abanyarwanda yabakuye mu buriri abakecuru twarajijutse abasaza barajijutse nimujijuke rubyiruko nimujijuke mutere imbere I Kagame Paul yajijuye abanyarwanda yageze muri gereza ati nimwemere ibyaha abanyarwanda abemeye ibyaha basubiye iwabo uwo mugiraneza nzahora murata emuratira batamuzi yagushyiraho kandi hateye indwara hariyo koroni hariyo bibisi 19 nibwo Kagame Paul ahaye abayobozi bacu abaha ifu ya gahunga abaha n'ibishyimbo n'umuceri wabyo uwo mugiraneza nzahora murata amuratira batamuzi ni iyo ngiyo gusa waririmba kandi k'imana ufite n'indi y'imana nayo ririmba iy'imana ni nziza iyankuye mu cyaro ingeza Kigali Nyarugenge iy'imana igebahayo nagwiza ntetereza abakobwa barankunda abadamu bakankunda bakangurira ibitenge ngakenyera nkaberwa abacuruzi bakankunda abagenzi bakankunda iy'imana ni nziza nzahora nyishi ima isa na Kagame Paul waramiye abanyarwanda wageze muri Kigali ryari nasanze umwana nasanze yari mutoya ubu amaze kugera nko ubuke ko ari mu wa gatatu yakomeje gusibira bari nko mu wa kangahe nicyo gihe wagereye muri Kigali nasanze ari agahinja ari gatoya icyo gihe uhagera wasanze byari bimeze gute imihanda yari ihari icyo gihe ugera I Kigali wasanze byari bimeze gute imihanda yabo yari ihari imihanda ni wacu igitaramo ihari yari ihari hose yari ihari ariko noneho iyi gitaramo iwacu bayisubiyemo
mbitewe na Kagame bahise bimiyemo imihanda bayikora neza wari wagira amahirwe se yo kumubona Kagame ntago muzi nukuririmba gusa ntago muzi nzamubona nte ntabwo ujye umubona kuri televiziyo cyangwa ku mafoto aho ngaho ndamubona uretse kumubona nk'ubu tugenda nk'uko mbareba gusa ariko ibikorwa bye urabyumva ndabibona ibikorwa akora neza cyane yaratugaburiye akigera mu Rwanda duha ibishyimbo ibigori akigera ino mu Rwanda bwa mbere yaratugaburiye ya harya batubwiye ko iwanyu mu rugo ari hehe aho uvuka aho nturuka ubundi ndi ku Kacyiru ubundi wacu ni igitaramo iwanyu ni igitaramo nta gasambu ngira umugabo wanjye yarapfuye kera isambu ndagurisha ndavuza nuko gasigaye ngaha abana banjye ariko nabo barapfuye abahungu batatu wari ufite abahungu batatu barapfuye bose abakobwa bari batatu bose barapfuye oya hasigaye abakobwa bamwe bari igitarama undi turi kumwe niwe bucura bwanjye niwe bucura bwawe ariko tukaba turi abakene cyane tugizwe n'abantu niba batugaburira n'ubu dore nirwa mbunge nahawe muri uyu mujyi wa kwa Kagame niho mba bakampa imyenda bakampa ibyo kurya umukobwa wawe ntagakora oya baje agashoro yakoraga iki mbere mbere yaracuruzaga baracuruzaga bacuruza ari abantu bakize bagiye no kugura isambu ngo bagure umugabo ubwo ahita arwara amafaranga baramuvuza ahita apfa nawe umugabo we yarapfuye yarapfuye nitwe turi twenyine iyo nahaguruka ntabwo tuba turiho byari baranyishe ariko ndagenda bakama nayinzu nayinzu abantu nk'ubu nahangaha ntana nk'ibihumbi bitanu cyangwa bitandatu ubwo nkajyagira imana nkabona nayinzu cyake tubekekeho kisibabesheho hanyuma se ni nk'ubuhe butumwa ni iki wabwira Kagame muhuye duhuye uretse kumuririmbira mubonye namuririmbira gusa nta kindi namusaba se oya ntabwo wagenda usaba rwose umuntu nk'uwo iyo ngeze inaha ngahura n'imodoka hariho nk'ibihumbi icumi amacumi na bitanu ubwo nuko nkagenda nkabona y'inzu niyo mpamvu utamusaba ubwo se nagenda mvuga ngo muririmbiye ari umuntu nk'uko yatugiriye neza kandi yarangaburiye ubwo se nakwirirwa nsaba gute yarangaburiye yagaburiye abantu ufite ngo n'indirimbo ya korona ariko indirimbo ya korona yaratugaburiye nyine indirimbo ya korona sinayiririmbye hariya hateye indwara hariyo korona hariyo bibisi cumi n'icyenda nibwo Kagame Paul aduhaye ibishyimbo ni ifu y'agahunga hari umuceri wabyo yabihaye abayobozi bacu basa na Kagame Paul waramiye abanyarwanda abayobozi bacu nabo barakoze barebye abakene babo ese ko mbona uri umuntu ukuze kubera icyo utagiye nk'aho iwanyu igitarama kugira ngo wenda nawe bajye bagufasha muri izo gahunda za gira inka n'ibindi byose bigende bikugeraho ese ko ndi nahankabona barangaburira Kagame akampa ifu y'agahunga akampa umuceri hari aho batangaburira se naho najya hose barankunda imana irankunda yankunze nkiri mu nda ya mama kugeza aya magingo ntacyo nayiguriye imana irankunda cyane simburara abantu barangaburira ngo nabange igitarama se ntagira ahomba igitarama ntabwo ugira kandi ariho iwanyu agasambu twarakagurishije karashije tuvuze umugabo wanjye yararwaye ameze nabi yarwaye igihe kinini cyane ubuyobozi se bw'ahantu mutuye ntabwo bubizi ko mutishoboye hakurya ahubwo baratwanditse vuba aha baranyanditse wenda bafite icyo bazatugereraho nabo narabaririmbye bamaze kwandika nararirimbye ntimusa na Kagame Paul waremeye abantu
Nahise ndirimba iyo ndirimbo kuko banyanditse mu cyetu baranyanditse rwose mpita ndirimba nti musana Kagame po ubwo amaherezo ntegereje icyo bazangereraho ya aba bazakigeraho Kagame Paul yarakoze none se yaduhaye ibyo kurya ubyo bindi ntabwo ari we biturukaho ibyo batwandikiye ngo niwe biturukaho bazatu ya hanyuma nubuhe butumwa wagenera nk'urubyiruko cyangwa abandi bantu bakuze ni iki wabwira abandi bantu bakuze n'abakiri batoya nababwira ngo iki ubutumwa busanzwe wabagenera abagenera abagenera ntibumbasha niyo ndirimbo mbaririmbira mbona urumva bagomba bagira ubwenge kugihe ntibashyira ubwenge kugihe Kagame Paul yariduye abanyarwanda yadukuye mu buriri nibariduke abanyarwanda karajijutse abakecuru barajijutse abasaza barajijuka urubyiruko ni rwo tubyira urubyiruko rw'ubu ndareba ngasanga atari kimwe n'abakera ni kimwe se nawe ureba ni uko utazi abakera uko bitondaga abo nta kwitonda bafite kwitonda hari amayoga baranywa hari amatabi baranywa hari imogi baranywa ubuse abakera ibyo babigeragaho oya natwe twese ntitwabigeragaho twaritondaga twabonaga abasore badusabye tukiruka kugira ngo batatubone nta guhagararana nabo ngo muganire akata ariko ubu baragenda bafatanya ku rutugu ukareba ukomera harabona huye nabo hepfo rwose bafatanye umugabo n'umukobwa bafatanye umwe afashe mu ndu undi afashe ibyo byahoze hose oya niyo gituma rero ndirimba iyo ndirimbo ngo urubyiruko rujijuke ugasanga barantangira mu nzira bati mukecu bati turirimbire ya ndirimbo nkayiririmbo hari abafite ubwenge rero bazashyira ubwenge ku gihe izo ndirimbo zawe urifuza ko zimenyekana ahantu hose hose zigakwira hose rwose zikazagera n'iwacu igitaramo bakumva ko ari Serafina Mukanyana urimo kuririmba bikagera muri za televiziyo abazifite bakazabyumva ndashaka ko bikwira hose ushaka ko byamamara ukamenyekana ubwo byahagera byahagera birashoboka muzabihageze muzakore uko mushoboye rwose akarimo kanjye kazazunguruke hose murumva atari keza keza gashima Kagame Paul ndagira ngo kazakwire hose abaturage bazakumva b'iwacu n'abahehe bazumva yuko nashimye Kagame Paul yatugiriye igikorwa cyiza wakoze cyane yego namwe murakoze ubwo ngubwo rero ahasigaye nibigera hose ndifuza umuntu wazamfasha rwose nta hantu mburetse kugenda umuntu ampa agafaranga nkariho inzu ubu bazageraho wenda bananirwa ubwo rero uwampa akantu kazamfasha ariko imana izabijyamo izabijyamo imana ntabwo izantekereza imana irankunda kubona abantu barangaburira bakampa yo kuriha inzu bakajya bampa mpaye 200 mpaye 300 ubu ndava muri uyu mujyi mbonye nk'amafaranga 500 ninongera nkazaza nkabona ibindi 500 nzabonayo ntanga konja nuko rero abantu barakoze sawa sawa nabo bakoze imana ibahe umugisha ubwo Kagame Paul bizamugereho nawe ndagira ngo bizamugereho kuko yangaburiye yarangaburiye